Kadingwanya ngo yarigenje sha. Uyu munsi ndamukarangira aremera. Ndaje nikoreho ubundi izi tayi zawe zimeze nk'iz'igisiga sha. Umva ningerayo sha, ibyo atwiryo abakobwa bo mu cyaro ngo we ni mu mujyi, ngo yarize, ngo ntabwo yatwiteza. Uyu munsi ndabonana nawe sha, hanze nikoreho sha. Umva aya mabere yanjye, umva sha, abakobwa amabere y'isugi sha, urayabona se? Nkwereke. Kadingo, uyu munsi nakuziye sha, jyewe umukobwa w'isugi sha. Umunsi ndaje nkwereke. Dore isura, dore isura, dore isura. Sha, uyu munsi ni njye nawe. Mwana yanjye. Uyu munsi naganyira. Ndabona amabere ameze neza. Reka ndaje, namubonye yagiye gusenga, ndaje njyeyo mutegere mu nzira maze ndebe ko anyitesha sha. Ndagiye ubu ngubu njyewe zumva mukobwa w'isugi, ndaje. Kadingo hagiye inka bwo yariye imeze neza nkayanjye, sine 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 bigo byanjye. Ariko rata mfite inka nziza, ariko si uwundi wakagira Imana. Kanigire mu gasatire wakagira Imana. Ariko si hano mu cyaro, ibikobwa bya hano mu cyaro wagira ngo sinzi koko. Ubu mu mujyi naviriyemo iki koko? Umuntu w'umugabo ni uguhagarara. Nkabura n'umukobwa twaganira cyangwa twahuza kwera. Ubwo ngezeho nsanga atarize, ngezeho nsanga afite isura wagira ngo ni iki. Ajye mu gasatire. Kadingo, icyakora ni agakobwa ka hano mu cyaro nakwiteza. Reka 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 reka, batazavaho banicira seve. Abakobwa ba hano mu cyaro wagira ngo sinzi. Have nigire mu gasatire. Nuza meze bite bite? Hey, sister. Ah, sister. How are you? You are fine. You are okay. Ibyo byose. Ni byiza. Umeze ute? Zirahita zanda hose. Witwa Azoto. Ah, ni byiza. Nitwa Kadingo. Twita Kadingo. Wahehe se? Nitwa Kadingo, mu rugo ni i Kigali. Akarere ni Gasabo. Gasabo, yahehe se? Aha ngaha naje kwa sogokuru. Hano mu cyaro naje kwa sogokuru. Na sogokuru wawe? Gusa hano mu cyaro arantangaje. Ko nagukunze se? Hmm? Ko nagukunze? None si ibyo ubizanye ute? Ubizanye ute? Nyine ntagukunda, ntagukunda. Urandebye uhita unkunda. Gusa wowe ntabwo wankunze. Amatayi niyo y'igisiga nubatse ibere, wowe ntabwo wankunze. Dore icyuki, dore icyuki, mbakadingo arigenga. Umukobwa urigenga arankunda. Atarankunda. Bari kureba agakweto kanye, yari agapantaro, yareba ikote, ngo arankunze. Ni urukundo. Eh? Ukabona ndi smart, ni amafaranga, wowe ikiyo ni iki? Ariko mwa kino Karankunda, ndabizi. Karankunda, gakarangira karankunda. He sha, njyewe zonto nta gahungu kanyanga. Uyu mukobwa sinamwitesha. Have nzi. None se kutanshubije? Ah, Zoto. Wankunze? Nagukunze. Amatayi, amabere arubatse. Zoto. Andi makuru. Ni meza. Umeze neza? Ni ukuri. Ese we. Kana. Ndacyari isugi, ndabitinya. Ariko uzi ko ari byo bajyaga bambwira ngo buriya ngo ushaka kurongora umukobwa w'insugi, ngo wajya mu cyaro, ngo abakobwa bawe muracyari abasugi. Barakubeshya. Ngo Ku isi ni njye sugi isigayeyo njyenyine. Buriya njye ndabitinya. Uracyari insugi. Wari uzi niba uri insugi rero uzakorane n'amasugi. Njye sindi imanzi shwi, amasugi ndayatinya. Ariko se? Ariko ubundi reka manze nkubaze. Ubundi ngiye Kadingo, narize niga mu wa mbere, papa nanjye anjugunyeho amafaranga, ngera mu wa kabiri, ngera mu wa gatatu, njya segonderi, ayo ni amafaranga papa yanjugunyeho, ngera segonderi ndayirangiza, njya kaminuza ndayirangije, nirangira niteze iyi cakarafu irandata, hari amabere ahagaze ikandataho turiya tubuno tumeze nk'utwivubi rigiye kubyinga umuntu ngo nirangiza mukuru atazava hanyikira se. Umva rero Azoto, urumva njye nitwa Kadingo, umwana w'umujyi. Umwana w'umujyi. Wi. Nanjye nitwa Zonto, umwana w'icyaro. Igikurikiyeho, ufite amashuri angahe? Njyewe? Mm. Amashuri yose abaho ndayafite. Ufite amashuri wize kuva mu wa kangahe kugera mu wa kangahe? Nize kuva mu wa mbere kugera mu w'100, kuva mu wa mbere kugera mu w'100, amashuri yose. Umva rero manze nkubwire, urumva mu w'100 ntihabaho, urumva? Habaho. Uri injiji ya mbere kuri iyi si. Reka manze nkubwire. Ese nkunda iki? Nkunda iki? Ase ni amatwi ugira? Iyo byanze ndakubita. Wagacucu se. Iyo byanze ndanakubita. Reka manze nkubwire, tuza, tega amatwi, tega amatwi, dore ko abakobwa bo mu cyaro wagira ngo sinzi. Uzamenye njyewe umwankoze nakwereka. Tega amatwi, dore ko wagira ngo abakobwa bo mu cyaro. Njyewe rwose. Nyine ntega amatwi, uziga abantu bo mu cyaro. Bo mu cyaro. Muzagira ubujiji bwanyu. Ubona urusha iki? Ubona wowe Ugatinya ukavugiramo umuntu. Ubona wowe wana. Tuza manze nkubwire nyine, wambwiye ngo wankunze, urumva? Njyewe umukobwa Urumva? w'izigaba ntacyo wantwara. Si wambwiye ko wankunze? Si wambwiye ko wankunze? Ukunda ibiki se? Tega nkusubize nyine, njye sinkukunda. Ufite iki se? Sinkukunda, sinagukunda. Ubu se ndagukundira aya matwi wagira ngo ni ay'inzovu? Ufite imodoka se? Ndagukundira aya maso se wagira ngo unywa urumogi, unywa itabi? Nimba utabizi niyo bankundira. Ubuse ndagukunda. Itabi se ariho nguriye? Ngo tayi nk'izibisi. Nta soni. Ubu buno wagira ngo ni ubw'ivubi rigiye kurwinga umuntu. Wagira ngo mbega kuraho igitenge turebe, kuraho igitenge ndebe izo tayi zawe nzirebe neza. Winyenera wagira ngo ukarya umushyushyu. Amabere wagira ngo ni amapapayi waje uterekamo. Aya ni amabere ubundi y'umukobwa, aya ni amabere y'umukobwa, aya ni amabere reka nkubwire, urumva? Njyewe none Tuza, ndaje. tuza nkubwire se, Ndaje mbwira kubaka amabogari yanjye yose. Kubaka, tuza, kubaka CV biravuna, kubaka CV biravuna. Byantwaye igihe kugira ngo ngende nubake CV, urumva? Iyihe CV? Ntabwo ngiye gusenya CV yanjye mu munota umwe. Urabona ngo karankunda, uzayobere ku bandi, uzakunda abandi. Njye ntabwo turi kumwe, nta nubwo twanabererana kwanza. Wagira ngo ni karya. Uzayobere ku bandi. Asunduru wahe? Bye. Kavuna muheto jyana.